Jesus, because he's the one who can hold our hand and he can really help us to raise it up from the drown pool of water. The good news is God wants to help. In fact, God sent his son Jesus to come and fix our problem. The problem that we have is our sin. The Bible says this is how much God loved the world. He gave his son, his one and only son. And therefore, so that no one needs to be destroyed, by believing in him, anyone can be a whole and lasting life. Nabyumvise kwizera niyo mpamvu Imana yoheje umwana wayo uko tusanga mu gitabo cya Yohana. Imana yoheje Yesu Kristo ngo aze ahantu kuri iyi si akiza buri muntu wese amukure muri amazi yari yahezemo amuzamure. Kambabwira akantu gashimishije cyane. Iyo wa muntu amaze kugera hara hasi ariko kumva ko imbaraga zose zamushizemo yumva yuko amaze guta icyizere nyine kupfuye n'arabyumva. Gushimishije ni ukumva umuntu uri kumubona hejuru yo koga ari koga akabisa niyo ataza no kunsebinga umva agatima kangarutse ngo wenda arambura bigushimisha cyane maze ugera hanze bamaze gukuramo ari niwe arabizi brother we byigeze kumubaho ariko twari tuzi ko byarangiye gusa nyine amahirwe nuko yabayeho. Ariko umuntu nk'uwo yamaze kuvamo niho umenye neza cyane yuko ubuzima ari ikintu kitoroshye, ariko cyane cyane ubibona ariko byakubayeho ntabwo se byabaye ku muntu wawe. Ariko niko twari tumeze, niko kimwe mu cyari kimeze igihe Yesu atari akaje, ariko igihe yaje yadusevinze. Ngiye ku ntabwe yanyu aha rero niho bigiye kubera ibindi. Bigiye kuba iki? Mudusubize. Bigiye kuba iki? Imana ntagihinduka. Imana ntihinduka. Did you know everything changes over time? Yes. But there's only one thing that never changes. That is God. God never changes. Whether you believe it or not, he will never change. God is unchanging and his love is never changed. And guess what? God loves you. He loves you more than you believe. One thing to go to bed with. You have to keep in mind that God loves you from now and on. He loved you when you were in the womb for your mom. He loved you when he was forming you in your mom, and he will never forget to love you because he knows that's the only priority that he has to really care for. Wege tuvuga ngaha Imana ni nziza, sibyo? Imana ni nziza ibihe byose. Ibihe byose Imana ni nziza. Kweki Imana ni nziza. Because it's good, right? Niyo mpamvu gutaha kuva ngo ni nziza rero nibitewe n'ibyo gukorera byose. Nibyo bituma ngo Imana ni nziza. Mbese aha Imana ni nziza kubera iki? Bitewe nuko wumva ko ufite Imana, bitewe nuko wumva ko ari kubereye uburyo bwose, bitewe nuko wumva ko gufasha kwawe k'iburyo, impamvu ngo ni nziza. Ariko mubwire hari ibigambo ibibazo byinshi bitandukanye ukumva yuko none Imana nawe atari nziza. Ukavuga se Imana no yagiye hehe? Imana yagiye he? Hari indirimbo yakora ambassadeur y'uko barema ngo iba iri Imana ibiri bagira bakavuga ngo mbese ikunda gusa niyihishe iyo we n'ibibazo ibiri hehe. Ariko se bari kuvuga ngo aho yari iri wa mwana wayo yari kwicwa n'ubwo niho ibiri ibiri. Ntabwo Imana bakwibagiwe. Ni kangahe watutse Imana ngo mbese Imana ko kuriho kubera ko byose biri kumbaho ukaba utanyigaragariza. Ni kangahe mbese byose bari gukora buri gihe. Ariko icyo cyangwa nkubwire Imana uko yigera ihinduka uko yari imeze ejo na niko imeze. Wabyemera utanabyemera. Uko Imana yari imeze mu myaka 110 ishize utabanavuga nta niko na n'ubu imeze. Ntabwo zigiye binahinduka. Isaiah chapter 41 verse 10. Imana ikwenda nta nicyo yihereje. Hano baravuga ngo so do not fear, I'm with you. Do not be dismayed, for I'm your God. It is what is twese. I will strengthen you and I will help you. Ibisabye ngo nzagutera imbaraga nzanagusunika by'ukoresha byose uyibwirije. Ntabwo ugeze uyisaba aho yonyine irabifite muri yo. Niyo mpamvu ibigukorera. I will uphold you with my strengthless hand. Ibyo ntabwo ugeze uyisaba.
nyine ni ngombwa kutagusenga kuko kora hano David imaze kubivuga ariko Imana byose bikora nta nicyo igeze uyihereza ndikwekeza ku musozo. His love never changes, and that is why Jesus Christ is the same yesterday and he is the same today, and he will never change. That's Hebrews chapter 13 verse 8. Revelation chapter 22 verse 13 haravuga ngo God is the beginning and the end. Imana niyo tangiriro ndetse n'iki n'iherezo. He is the Alpha and Omega. He is the first and last. He is the first and what? And last. He is not between. He is not where. He is the first one and he is the last one. Whether you believe it or not. But we have today gutanga ikintu kimwe gusa. Urukundo rwayo ruhawe iteka ryose. Niyo hari ikibazo cyose watsinzwe classe wumvise examination yabo tsinze hari igihe nigeze gutsinda examination numva nanjye ngiye kurira pe ndavuga noneho subona naje kwiga ntabwo naje gutembera hage imwe na mwe byibaza ntabwo se mama kuko azi ko naje kwiga naje gutembera ko kuto sinekeza yuko ngiye yine gusa nashobora kubitekereza ariko mbabwiye ikintu kimwe gusa ntabwo naje gutembera. Impamvu yo kuvanya hano muri Oku, impamvu yo kuvanya hano muri Michigan, indi kuvana hano muri Texas, indi kavana muri Kentucky, indi kuvana muri state y'Iwanyu yose, ntabwo waje gutembera ku Oku. Ntabwo wazi icyo ukora, kampani twagenda tugakora amafaranga menshi, ariko impamvu yo kuzanya ahangaha ni uko igukunda kandi gufasha kwa kiburyo. Ntumve yuko Imana guteranye rero. Niyo mpamvu Imana idahinduka. Kandi yandi y'abanyu nawe bikiragihe, na n'uyu munsi kumwe nawe. Iwanyu nawe muri Afrika hari mu nkambi twiga mu nkambi hari. Niyo munsi nawe kandi kumwe natwe. Niyo mpamvu idahinduka rero. Just think about the moment. Igihe ufite inshuti zawe nyinshi cyane maze bakabwira ko batandukana nawe ubu ngubu mukaba muri kumwe. Icyo cyose icyo kigaragaza neza cyane yuko Imana iri kumwe nawe. Ndikwekeza ku musozo kandi n'amagambo. Even if the world fades away, even if the world fades away, your word will stand forever. You, Lord, do not fade or blow the world. You are the same God who created the world and spoke it into existence. Existence, not existence, sorry. Yes, God who created the world and spoke it into existence. You are the God of Abraham and Jacob. Amagambo yo kurikizaho rero. Ngiye kuyasoma uyumve nkaho ari ayawe. Niyo ngiye gutansoreza. Ngiye kuyasoma uyumve nkaho ari ayawe. Wumve. You are the first and the last, and there's no other God beside you. You are my rock, my fortress, my shelter, my strong and my tower. My shelter, my tower. Imana niyo buhungiro bwacu. Niho twihisha. Niho twihisha igihe cyose twumva ko izuba ryatubanye ryinshi. Ibibazo byose byatubanye byinshi niho tugenda. You hold me in your hand and hide me beneath the shadow of your wings. You know me before I was born. You have my plan for my life. I know I can trust you no matter what my circumstances. Wow. I know I can trust you no matter what my circumstances because you are good and you never change. The last sentence. You are the great I am and your love never fails. Icyo mbifuza muri kano kanya muri uyu munsi uyu mugoroba icyo cyababwiye ni ijambo rimwe gusa. God's love never fails and He will never change. The word, the salvation, and God will never change unless if you wanna believe it or not. Ariko Imana ntagizigera ihinduka. Icyo cyangwa basoheza babwiye kano kanya ngo mwizeye Imana kandi muyemere kubera yuko niyo iri hafi kugaruka maze ubazagaruka tuzamusangana twishimye mu izina rya Yesu. Dusenge. Data twese udukunda mu ijuru. Mana ikomeye turagushimira cyane namwe cyubahiro. Tugushimira ku magambo tumaze kuva muri kano kanya. Tukumva ko udahinduka kandi yuko uhora uri natwe igihe cyose. Tukumva ko amagambo yawe ahora igihe cyose. Aho kutwereka inzira yo kunyuramo. Turakwinginze ngo ubidushoboze. Maze ubwo dusoje gahunda dufite gahunda ziri gukurikireho ukomeze kuturera kandi tuyobore maze utubere Imana utubere umurinzi mu izina rya Yesu. Amen.